tubashimiye kuba murimo kumva Radio Rwanda. Tuba mu muryango wubatswe kandi wubakiye kuguhuza ibitsina hagati y'abafite ibitsina bitameze kimwe. Ni ibikorwa bikorwa n'abantu hafi ya bose, nubwo kubivuga no kubigaragaza bisa naho ari ikizira. Ni ibikorwa bituma buri mwaka mu isi yose hagurishwa ibirometero 2020 bya rouge à lèvres, ni amarangi basiga ku minwa. Buri wese muri twe ahuza ibitsina n'undi nibura inshuro 3000 mu buzima bwose. Nibura buri wese muri twe mu buzima bwe bwose umubiri utakaza ingufu cyangwa si ibyo bita calorie 250 zose zigendeye mu gikorwa cyo guhuza ibitsina. Babara ko nibura icyo ari igikorwa gikorwa n'abantu 240,000 mu ijoro rimwe kandi buri joro. Tubashimiye kuba mwumva ikiganiro Waruziko. Jye nitwa Ismael Mwanafunzi. Ibyitwa instant sexuel cyangwa si ibyiyumvo by'umubiri w'umuntu biganisha ku guhuza ibitsina ni kumwe mu kwiyumva k'umuntu gufite ingufu kurusha ibyumviro byinshi dufite. Ni ukwiyumva ubuzima bwose bwubakiyeho. Niko kwiyumva abantu bafite kuzarema ikindi gisekuru kizadusimbura ku isi. Guhuza ibitsina no kwihuza hagati y'umugore n'umugabo ni ibikorwa tutanavuga ko tuvukana, ahubwo tugira ubushobozi bwabyo tugitangira kubaho na mbere yo kuvuka. Ni ubushobozi buri wese muri twe yarazwe n'umukurambere we wa kera cyane udashobora no kumenya. Mu buryo bwa siyanse cyangwa se bw'ikoranabuhanga ry'umubiri, bigenda bite ngo ibinyabuzima bibiri kimwe cyifuza ikindi hagamijwe guhuza ibitsina? Ni iki gisunikira ubwonko n'umubiri w'inyamaswa zose natwe turimo kubona imiterere y'umubiri w'undi muntu kumva ushaka ko yaba wawe? Ni iki kiba mu mpumuro y'umuntu? Ni iki kiba mu mitungo abantu batunze gishobora gutuma ibyo utunze bigutera gukundwa n'umugore cyangwa umugabo mukazabana ubuzima bwose? Ni izihe mbaraga ubwonko bw'umuntu bufite zikurura ibyitwa jalousie sexuelle cyangwa se gufuha hagati y'abemeranijwe kubana no gukundana bishingiye ku bitsina? Iki kiganiro cyitwa Waruziko. Mugikurikira kuri Radio Rwanda buri ku cyumweru isambiri za mu gitondo, kuwa kabiri isambiri z'umugoroba, no kuwa gatandatu isasaba n'igice z'amanywa. Ikaze. Ibifite ubuzima byose ukuyemo udukoko cyangwa se virus, ibindi byose bikenera guhuza ibitsina, igitsina gabo n'igitsina gore, kugira ngo byororoke. Ku bantu, abagabo n'abagore bose bahuje ubushake bw'ibanze bwo guhuza ibitsina no kubyara abana. Gusa imibiri yaba bombi iratandukanye cyane. Mu kugaragaza uburyo imibiri y'abagabo n'iy'abagore itandukanye cyane mu guhitamo no gushaka uwo babana cyangwa se bakora n'ibyo guhuza ibitsina, abashakashatsi ba televiziyo CNN bagiye muri kaminuza imwe y'i Londres mu Bwongereza bakora ubushakashatsi bifashishije icyuma gifata amashusho mu ibanga. Umugabo umwe n'umugore umwe mu bashakashatsi bivanze mu banyeshuri mu kigo cyangwa se aho muri campus, bose ntibajya hamwe buri umwe ajya he. Buri wese yagendaga yegera umunyeshuri abonye aho ngaho atazi, akamubwira ko yamwitegereje kuva kare kandi yumva yamwishimiye. Je trouve vraiment très attirante. Je me demandais si vous accepteriez de coucher avec moi ce soir. Non, merci. Non, je ne pense pas. Il n'en est pas question. Non, ça jamais. Je suis vraiment désolée. Ese uremera ko nimugoroba twaza kuryamana cyangwa se twaza guhuza ibitsina? Aba bashakashatsi bashakaga kumenya itandukaniro riri hagati y'abagore n'abagabo mu birebana no guhuza ibitsina n'abantu batazi. Abagore n'abakobwa bose babajijwe iki kibazo n'umushakashatsi w'umugabo, nta n'umwe wamwemereye ko bakorana ibyo bintu, ahubwo banatangariraga uburyo atinyuka kubaza icyo kibazo umuntu batazinanye. No. Ku rundi ruhande, wa mushakashatsi w'umukobwa nawe wari muri kaminuza abaza iki kibazo abasore n'abagabo bahuraga. Abagabo batatu muri bane uyu mushakashatsi kazi yabajije niba bemera kuza kuryamana nawe ku mugoroba barabyemeye. Bose babaga bahuye nawe bwa mbere bagahita babyemera batanabitekerejeho kabiri. Abatarabimwemereye bavugaga ko bafite ibizamini ejo ku buryo batabona umwanya w'ibyo. Nubwo duhuriye kuri byinshi abagabo n'abagore, ariko iyo bigeze mu marangamutima yo guhuza ibitsina duhita dutandukana. Hari impamvu ishingiye ku miterere n'imikorere y'umubiri wacu itera ibi. Ku bantu mu birebana no kororoka, umugore ni usama inda akayitwita amezi 9. Umubyeyi w'umugore igihe bimusaba ngo abyare umwana
dukurikije igisobanuro duha inshinga kubyara umugabo yaba byaye abarenga ijana ukurikije igisobanuro cy'uko abagabo babyara mu mezi 9 umugabo yaba byaye abana byakugora kubara kugeza ubu agahigo k'umugabo wabyaye abana benshi ku isi gafitwe n'uwahoze ari umwami wa Maroc witwaga Mwanafunzi Ibn Sharif Ismael yategetse Maroc hagati y'umwaka w'1672 n'1727 yabyaye abana 888 mu myaka 32 yanditse muri cya gitabo cy'uduhigo Guinness de Record iri tandukaniro rikomeye gutya ry'ubushobozi mu kubyara hagati y'umugabo n'umugore ritangirira mu mubiri wacu imbere ovule ni ntanga ngore niko kanyangingo kanini kaba mu kinyabuzima icyo cyose umugore mu buzima bwe bwose akora intanga ngore zitarenga 400 spermatozoide ni ntanga ngabo niko kanyangingo gato kaba mu buzima bw'ikinyabuzima icyo cyose mu guhuza ibitsina umugabo ashobora gusohora intanga 300,000 icyarimwe mu gikorwa kimwe uzigereranije n'intanga ngore 400 umugore agira mu buzima bwose buri wese arumva itandukaniro mu buryo busanzwe ugutwita inda k'umugore bimara ibyumweru 40 muri ibi byumweru 40 umubiri w'umugore utwika ingufu cyangwa se ibyo bita calorie 280 izi ni ingufu umuntu yakoresha yiruka ibirometero 1260 izi ni marato 30 marato ni ibirometero 42 nubikuba na 30 urabona 1260 ingufu za kwiruka ibirometero 1260 ni zo umugore akoresha mu gutwita inda mu gihe cy'amezi 9 umugabo we kubyara umwana bimutwara igihe kiri munsi y'icyo yakoresha ateka igi bikanamutwara ingufu nke cyane hamwe n'iri tandukaniro ry'ingano y'ingufu iki gikorwa gitwara ku mugabo n'umugore mu buryo budasabye kubitekerezaho cyane biroroshye kumva impamvu abagore bamara igihe kinini mu mahitamo kandi bagashyiraho imirongo myinshi ngenderwaho mu birebana no guhuza ibitsina ugereranije n'abagabo guhuza ibitsina bibiri bitandukanye bisa n'ibyumvikana nk'igikorwa kitagoye ku ruhande rumwe ariko kikitonderwa cyane ku rundi buri wese ashobora gushyiraho imirongo ye ngenderwaho akavuga ko yakunda umugabo umeze nka Brad Pitt cyangwa se umukinnyi rurangiranwa w'umupira w'amaguru ariko science cyangwa se imikorere y'umubiri w'umuntu yo igena inzira zayo binyuramo kugira ngo umuntu yishimire undi ndetse yumve bagumana ubuzima bwose cyangwa se bagakorana ibikorwa bishingiye ku marangamutima birimo guhuza ibitsina no kubyarana abana buri wese muri twe kuri iyi ngingo yita cyane ku miterere n'imimerere igaragara inyuma ku muntu ashakaho ubwoko bw'imibanire muri twese ntawe ubikora yabitekerejeho cyangwa se ngo ababizi ariko abantu b'igitsina gore iyo bahitamo umugabo bagirana umubano wihariye mu buryo batagizemo uruhare ahubwo bikorwa n'umubiri wabo nabwo ubwabo batabizi bareba abashobora kuba bafite umubiri muzima ushobora kubyara abana bafite ubuzima bwiza babamenya bate hari ubushakashatsi bwinshi bwerekanye ko imiterere y'umubiri w'umugabo igaragaza uko ubuzima bwe bushobora kuba buhagaze ndetse n'uko ubuzima bw'abana yabyara bwaba bumeze mu isi yose uramutse weretse abantu b'igitsina gore umubiri w'umugabo uteye nka mpande eshatu icuritse ni ukuvuga munini hejuru akaba muto hasi kandi bigaragara ko akomeye rimwe na rimwe kubera imyitozo ngororamubiri yakoze icyo bazavuga kuri uwo mubiri kizatandukana cyane n'icyo bazavuga ku mubiri w'umugabo ubyibushye hose kandi bigaragara ko umubiri udakomeye niba ibi ngibi ari uko bimeze nuko ari ukuri ku bagabo kugira ibitugu no mu gituza hagari mu gihe hagana mu matako hananutse ni ikimenyetso cy'uko uwo muntu afite imbaraga kandi akagira ubudahangarwa bw'umubiri bukiri buzima cyane ku bantu bo hambere babaga mu mashyamba ibi byasobanuraga ko uwo muntu afite uturemangingo dufite ubwiza buhagije bavuga ko iyo umuntu w'igitsina gore abonye imiterere y'umubiri w'umugabo mu buryo nawe ubwo atazi ahita atangira gupima ubushobozi bw'ubudahangarwa bw'umubiri n'ubwonko bw'abana uwo mugabo yabyara yaba ku bahungu cyangwa se abakobwa ubu bushobozi karemano umubiri wabo ububona umwana w'umukobwa cyangwa se w'umuhungu akinjira mu bugimbi cyangwa ubwangavu abamvuze bwa nyuma baba bazi neza ko umuhungu ufite umubiri bigaragara ko ukomeye usibye kuba ari muzima uwo muntu abanashobora no kubarinda igihe bari mu bibazo mu gihe abana b'abahungu bafite imyaka 12 ni ukuvuga babura gato ngo baba bagabo bo mu buryo batazi imibiri n'ubwonko bwabo ibizi neza ko umukobwa ufite umubiri munini ku gice cyo hepfo abashobora kubyara abana
baba bagabo cyangwa se abagore bose icyo babashaka bitabaye ngombwa ko babitekerezaho ni ukubyara abana bafite ubuzima buzima bafite ubudahangarwa bukomeye bufite ubushobozi bwo kurwanya indwara nibyo icyiyumviro cyabo kirebana n'iby'ibitsina cyangwa se instance sexuelle ibishaka abyaye ku bushobozi bwe bwo kurwanya indwara umuhanga mu by'ubuzima bw'abantu wakaba n'umwarimu muri kaminuza ya Nouveau Mexique Randy Sanhill atekereza ko iyo umuntu ahuye n'undi bafite gahunda yo kureshyanya ubwonko bwa buri umwe muri bo ako kanya bakibonana uhita bukora imibare yo gupima ubuzima bw'uwo muntu mu gihe cy'ama milisegonde ni ukuvuga igihe kitageze ku isegonda rimwe ubikora nyirubwita atanabizi avuga ko icyo tuzi ari ukureba tukamenya ko uyu muntu runaka ateye mu buryo butuma wumva umukunze kurusha abandi nyamara ahubwo muri icyo gihe umaze kubona ko ari mwiza imibare myinshi kandi ikomeye ihita itangira gukorwa n'umutwe wawe bigakorwa utabizi kandi vuba cyane kuri we amazuru ni igikoresho gikomeye cyane mu kumva ubutumwa bw'ibanga bwoherejwe n'umuntu wakunze ubutumwa bugaragaza ko uwo muntu mushobora kubyarana abana bafite ubuzima buzira umuze Randy Sanhill yasabye abanyeshuri b'abasore kwambara imipira y'umweru bakayikina na basket bayibiriramo ibyuya mu byuya bya buri umwe muri twe haba harimo ubwoko bw'umusemburo witwa feromone feromone ni umusemburo wa buri wese muri twe utagira impumuro ntuhumura ntunanuka uvuburwa n'urwungano rwitwa glande sudoripale niwo musemburo ushobora gutuma umwana amenya nyina akamutoranya mu bandi babyeyi kandi uwo mwana apfutse mu maso cyangwa se atareba yasabye abanyeshuri b'abakobwa kwinukiriza ya mipira abahungu bakinanye bakabikora batazi abayambaye hanyuma buri umwe muri bo akagenda atanga amanota kuri buri mupira akurikije icyo yakunze kurusha ibindi nyuma Randy Sanhill yapimye sisiteme immunitaire cyangwa se ubudahangarwa bw'umubiri wa buri musore muri babandi bakinnye basket n'uwa buri mukobwa muri babandi binukirije ya ma t-shirt yapimye ikitwa complexe majeure d'histocompatibilité cyangwa se CMH iki ni kimwe mu bigize umubiri bikomeye cyane mu kudufasha kurwanya indwara mu gupima yasanze buri mukobwa yakunze impumuro y'umupira wambawe n'umusore ufite CMH itandukanye niye ni ukuvuga umuhungu ufite ubudahangarwa butandukanye kure n'ubwe muri make Randy Sanhill avuga ko umugabo cyangwa se umugore ufite impumuro kamere itandukanye n'iyawe ubwo abafite ubudahangarwa bw'umubiri butandukanye n'ubwawe bivuze ko haba hari amahirwe ku mwana wanyu yazagira ubudahangarwa bw'umugore asabagabo buri munsi imibiri yabo iba yiteguye gushaka umubanyi ni ukuvuga umugabo cyangwa se umugore ufite ubushobozi bwose bwo kororoka bikwiye gusa bisa naho nta n'umwe muri twe umenya ko umubiri urimo gukora ibi bikorwa ibi byose biterwa n'umwe mu misemburo y'imyororokere nk'uwitwa testosterone iyi testosterone buri gihe ihora ivubuka mu maraso yacu birahagije kubona umuntu umubiri wawe wishimiye byonyine agace k'inyuma k'amaso kabundikiye imboni kitwa pipiye kagahita gatangira gukweduka kumubona iyo bihise bitanga igisubizo cyiza ni ukuvuga ko iyo ubonye ikimenyetso cy'uko nawe yakubonye ako kanya bihita bitera impinduka zifatika mu mubiri ubwonko bwabo bombi babonanye yaba ubw'umugabo cyangwa se ubw'umugore buhita buvubura ubwoko bw'umusemburo mwinshi witwa dopamine ni umwe mu misemburo yo mu bwoko bw'ama neurotransmitter neurotransmitter ni umusemburo ukora akazi ko kujyana amakuru ava mu tunyangingo tumwe tw'ubwonko ajya mu tundi ni ubwoko bw'imisemburo ikora nk'intumwa dopamine ivuburwa n'ubwonko buri gihe iyo ukoze ikintu kikagushimisha buri gihe ikintu kigushimishije kivubura uyu musemburo ku yindi nshuro iyo ugitekereje dopamine irongera ikavubuka ari naho hava kubatwa n'ikintu runaka dopamine ni ituma abantu banywa ibiyobyabwenge batabireka ku ngingo irebana no kubana no guhuza ibitsina iyo umuntu umwe abonye undi akumva aramukunze no ku rundi ruhande bikabuko imibiri y'aba bombi ihita ivubura dopamine Red Blue JD niyo mpamvu umuntu wakunze undi hari ubwo buri gihe yumva ashaka kumubona kuko kwa mutekereje ubwonko buvubura wa musemburo w'ibyishimo n'akamenyero maze akamushaka nk'uko umunywa atabarishaka iyo bigenze gutya urwungano rwitwa adrenal ruhita ruvubura undi musemburo witwa adrenaline ni umusemburo wongera ingano y'amaraso umutima ukwirakwiza mu mubiri kuri iyi ngingo ho
adrenaline ivubutse ihita iyobya amaraso yajyaga mu gifu. Iyo amaraso yajyaga mu gifu ahinduye inzira bihita bigutera icyitwa trake. Ni ukumva mu nda hasa n'ahajemo umuyaga, ariko bigasa n'ibikuzamuramo amarangamutima yo kwishima. Hanyuma amaraso menshi ahita azamuka akaba menshi mu munwa no mu bice by'imyororokere. Iyo umugabo abonye umugore akumva aramukunze, cyangwa se umugore akabona umugabo akumva aramukunze, ibi byose biba mu kanya nk'ako dukoresha duhumbya. Ibimenyetso byabyo bigaragara inyuma ku mubiri, byambaye umwambaro wo kubura uko umuntu yifata. Isura ikamugaragaza nk'umuntu wishimye ariko wabangamiwe. Iki gihe biba bikomereye ubwonko bwawe gutekereza ikindi kintu kitari uwo muntu. Gusa kwishimira umuntu bitewe n'uko asa cyangwa se n'uko ateye ntabwo bihagije. Hari ubushakashatsi bwakozwe n'Abanyamerika bwagaragaje ko abagabo bafite abagore cyangwa se bubatse ingo binjiza amafaranga menshi 50% kurenza abagabo bafite imyaka imwe n'iyabo ariko batashatse. Aba bashakashatsi batekereza ko impamvu yo kunguka amafaranga menshi ku bagabo bubatse ingo ari uko imyumvire y'abagore mu birebana n'ibitsina, mu buryo nabo batazi, ibasunikira guhitamo umugabo babona ko azashobora kubeshaho abazamukomokaho. Ibi ntabwo biba bisobanuye ko igitsina gore gishyira ingufu mu gushaka umugabo ufite ubutunzi. Kenshi biba nyiruko bikora atanabigizemo uruhare. Ushaka kureba uburyo ubutunzi bw'umugabo ari ingenzi ku nyamaswa zose z'ingore, bya gusaba gusura zimwe muri zo cyangwa bya bigo bituramo inyamaswa. Mu isi y'inyamaswa, ingabo ifite ubutunzi ikundwa n'ingore zitagira umubare. Nk'urugero, ubwoko bw'inyoni ziba mu mazi zitajya ziguruka zitwa penguin. Kuri bumwe mu bwoko bwa penguin, amabuye ni ubutunzi bukomeye cyane. Ku nkengero z'amazi, penguin y'igihangange ihubaka icyari cyiza cyane kigizwe n'ibimera n'amabuye. Uko ishobora kwegeranya amabuye manini yo kubaka icyari kinini kandi gikomeye, niko ibifite ubushobozi bwo kurinda abana bayo ubukonje. Uko ni nako kandi bifite amahirwe yo kurinda igi ryayo rikazavamo umwana ufite ubuzima bwiza. Iyi ntishobora kubura pengwe y'ingore. Pengwe z'ingore ntabwo zishaka ingabo zifite ubutunzi gusa, ahubwo zinashaka ifite ubushobozi bwo kuzarinda abana bazabi. Biba henshi, ariko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari amashyirahamwe akora akazi ko guhuza abagore babyifuza n'abagabo b'abakire bahuriye mu mahuriro yitwa Millionaires Club. Hari nka Millionaires Club yitwa Matchmaker, yubatswe n'igitekerezo cy'uwitwa Baptiste Anger. Bafite urubuga rwa internet ushobora kurusura, Millionaires Club. Les femmes n'ont jamais le droit de demander à un homme. Avuga ko muri uyu muryango wacu abagore badafite uburenganzira bwo kubaza abagabo ingano y'amafaranga bakorera, kandi ariko byakagenze. Avuga ko yagize igitekerezo cyo gushinga uyu muryango kubera ko yabonye ko abagabo bafite amafaranga baba bakora cyane, maze ntibabone umwanya wo kwita ku by'imibanire. Mu kubafasha, yashinze ishyirahamwe aho abagore nabo bafite ikibazo cy'imibanire bahuzwa n'abo bagabo badafite umwanya w'icyo gikorwa. Abaherwe bavuye imihanda yose bishyura $20,000 by'amadolari kugira ngo bajye muri iryo shyirahamwe. Abagore bo ntacyo bishyura. Si un très beau garçon s'approche de vous et vous dit, kuri Baptiste Anger nabo bahuriye muri iryo shyirahamwe, umugabo mwiza ku isura aramutse agusanze akakuguza $10,000, hanyuma umugabo usanzwe utari mwiza ku isura nawe agahitaza akagusaba kujya gusangirira nawe mu ndege ye ku giti cye, umusore mwiza ku isura ahita atangira kurekeraho kuba mwiza, mu gihe wa mugabo utari mwiza ku isura wahita atangira gusa nk'igikomangoma. Bemeza ko amafaranga ari ikintu cy'ingenzi cyane ku ngingo yo gushaka abana no kubarera. Mu nyamaswa ku izingabo zifite ubutunzi cyangwa se ubuhangange, ziba zifite uburyo bwinshi bwihariye bwo kwereka inyamaswa z'ingore ubwo bubasha bwazo. Hashize ibinyejana by'ibihumbi by'imyaka, abantu bariho icyo gihe batasaga natwe batangiye guhitamo abo babana cyangwa se abo babyarana bashingiye ku bazi ubwenge kurusha abandi. Hari abashakashatsi bavuga ko kuva iki gihe aribwo ubwenge bw'abantu bwatangiye kwiyongera. Nibyo, wabyumvise neza, birashoboka ko ubwenge bw'abantu bwongerewe cyane n'ubushobozi bwabo mu guhitamo abo babana n'abo babyarana. Bemeza ko tutateje imbere ngo tunakuze ubwonko bwacu gusa kugira ngo tubeho byonyine. Ubwonko bwacu bunadufasha kubona no guhitamo umubanyi mwiza, umugabo cyangwa se umugore. Ikimenyetso cy'uko ubwonko bw'umuntu bwatejwe imbere ndetse bukongererwa ubushobozi no guhitamo uwo muzabana,
tugisanga mu by'abahanga bita le principe du handicap. Hari inyoni yitwa pao, ni inyoni ifite ubunini busanzwe ariko ikagira imirizo miremire cyane. Hari igihe mwe ni inyoni igitaratse iyo mirizo yayo, ibirizo bikaba binini cyane bigataraka bigafata ubuso bunini kandi bifite amabara menshi cyane meza ku buryo bona bisa n'imitako. Kenshi iyi nyoni ikora ibi iyo ishaka kureshya indi y'ingore. Kugira ngo itaratse imirizo yayo kandi iha amabara y'imitako, bisaba gukoresha ingufu z'ubwonko nyinshi cyane yagakoresheje ibikorwa byinshi byayitunga. Gukoresha ubwonko ibikorwa nk'ibi bigamije kureshya inyamaswa z'ingore byonyine, abahanga babyita ubumuga. Niyo mpamvu babyita principe du handicap. Kuri twebwe abantu hari abahanga bavuga ko ubwonko bunini aribwo bubamo ubwenge bwinshi, gusa ubwonko bunini nabwo butwara ingufu nyinshi mu mubiri wa nyirabwo. 20% by'umwuka mwiza twinjiza mu mazuru yacu, 25% by'ingufu umubiri wacu ukora, ndetse na 40% by'isukari twinjiza mu mubiri byose byigira mu bwonko. C'est un organe précieux, peu discret et qui consomme beaucoup. Ubwonko ni igice cy'umubiri gifite agaciro kenshi kandi kitihishira. Ni igice gitwara ingufu nyinshi z'umubiri kandi kenshi ubwonko tukabukoresha ibintu bidafite aho bihuriye no kubaho k'umubiri. Tubukoresha tuvuga ibitari ngombwa cyangwa se tunagerageza gushaka icyubahiro n'iraha, nyamara ibi tutabifite twabaho. On parle en termes de s'attirer du prestige, d'impressionner les autres. Bavuga ko ubwenge n'ingufu z'ubwonko abantu bakoresha mu kugaragaza ko bakomeye mu rwego rwo kureshya b'igitsina gitandukanye n'icyabo, nabyo bigaragaza uruhande rw'umuntu muri ya ngingo ya principe du handicap. Umushakashatsi witwa Geoffrey Miller avuga ko ubwenge no kuvumbura ibishya dukoresheje ubwonko byose bifite isoko mu gikorwa cyo guhitamo uwo muzabana, umugore cyangwa se umugabo. Ubuhanga ubwonko bwacu bufite bwo kurema no guhimba nibwo bwavuyemo kuvuga indimi, gucuranga umuziki no kuwuririmba, ubugeni na siyanse. Ubwonko bwacu bwagize ubu bushobozi mu 100 years ishize, igihe abakurambere bacu batangiraga kujya bashaka abagore cyangwa se abagabo bazi ubwenge kandi bafite ubuzima buzira umuze. Mu yandi magambo, iyo uri mu gikorwa cyo guhitamo uwo muzabana, uzaba umugore wawe cyangwa se umugabo wawe, icyemezo ufata kiba gishingiye ku buhanga bwo kuvumbura no guhanga uzaranga abazagukomokaho. Hari umuryango mpuzamahanga w'abashakashatsi witwa Royal Society of London for the Improvement of Natural Knowledge. Uyu muryango uheruka gusohora ubushakashatsi uvuga ko abahanzi benshi cyane cyane ab'ubugeni babayeho babaga bafite abagore cyangwa se abo babana mu birebana no guhuza ibitsina benshi inshuro ebyiri kurusha abantu badafite ikintu na kimwe bazi ku buhanzi. Nkaho koko kugira ubushobozi bwo kureshya cyangwa se guhitamo umubanyi bisaba kuba ufite ubwenge buhagije mu guhimba cyangwa se mu guhanga ibintu bishya. Abashushanyi n'abanyabugeni nka Picasso babaga bafite abagore cyangwa se inshuti z'abagore nyinshi kubera impano zabo zo guhimba. Bisa naho igikorwa cyo kureshya gifitanye isano ya hafi cyane n'ubuhanzi. Gusa kubirebana n'ibyiyumvo by'abantu mu birebana n'ibitsina cyangwa sensitive sexuel, kubona umugabo cyangwa se umugore ukwiye ntabwo ariho inkuru hitirangirira, kubera ko guhemuka cyangwa se byitwa gucana inyuma nabyo bigira akazi kabyo mu mibanire. Biba bifite ijambo ryo kuvuga kuri iyi ngingo. Mu gutangira twavuze kubirebana n'uburyo abantu b'igitsina gore ugereranije n'abagabo bo batihutira ndetse bagira amahame akomeye cyane bagenderaho mbere yo gukora icyo gikorwa kirebana no guhuza ibitsina. Ku bantu ni iki gishobora gutuma umugore cyangwa se umuntu w'igitsina gore abura ubudahemuka mu mibanire? Igisubizo nanone kiri mu mikorere y'umubiri wacu. Hari irindi itandukaniro rikomeye hagati y'imibiri y'abagabo n'iy'abagore risunikira ibyiyumvo byabo mu guhuza ibitsina cyangwa se instance sexuelle mu byerekezo bitandukanye. Abagabo benshi uburumbuke bwabo buhoraho buri munsi igihe icyo ari cyo cyose umugabo muzima yabyara. Ibyo buri wese arabizi. Ku bagore birasa n'ibigoye. Kubirebana n'uburumbuke cyangwa se kuba umuntu yasama inda, abantu barihariye mu muryango wose w'inyamaswa. Inyinshi mu nyamaswa ingore zigaragaza mu buryo bweruye umunsi wazo w'uburumbuke. Zimwe mu nyamaswa zigendera ku maguru abiri twe tutarimo, ariko zinagaragaza imyanya yazo y'imyororokere ku bushake iyo umunsi w'uburumbuke wageze.
ku muntu iki gihe kimenywa na nyiru bwite bivuze ko niba bashaka kororoka bisaba ko umugabo agomba kuba hafi muri iyo minsi mike y'uburumbuke umuntu agira ku bantu ubushobozi bwo guhisha igihe cy'uburumbuke busobanuye ikindi kintu bisobanuye ubushobozi bwo gutwara inda no gutwita bigizwemo uruhare n'undi mugabo utari uwasezeranye n'umugore Geoffrey Miller avuga ko mu buryo batagize mu ruhare imibiri y'abagore ishobora kubasunikira mu bikorwa byo guca inyuma abo bashakanye avuga ko umubiri wabo ushobora kubasunikira guca inyuma abo bashakanye kubera ko umubiri ubwawo ubuzi neza ko ari igihe cyiza cyo gushaka umwana uzagira ubuzima buzira umuze kandi rimwe na rimwe ukabasunikira guhuza ibitsina n'umuntu batashakanye Harabashakashatsi bavuga ko mu isi yose umwana umwe mu bana 10 arerwa n'umugabo utazi ko atari we wamubyaye. Ni ukuvuga ko umugabo umwe mu 10 aba yarigeze gucibwa inyuma n'uwo bashakanye kandi ibyo ntabimenye. Ku nyamaswa zose ziba ku isi biba ari ishyano ku nyamaswa y'ingabo kurera umwana w'indi nyamaswa y'ingabo. Ishyari cyangwa se gufuha mu binyabuzima byose biterwa n'uko ibyiyumvo byawe biba bizi neza ko hari ubutunzi bwawe burimo gutunga utunyangingo tutari utwawe cyangwa tutagukomotseho umubiri wawe ubuzi neza ko hari ikinyabuzima cy'ikinyamahanga cyaje mu buzima bwawe iyi ishobora kuba imwe mu mpamvu n'amakimbirane mu miryango iyi ishobora kuba ariyo mpamvu abagabo bose bagira mu byumviro byabo birebana n'ibitsina ibyitwa jalousie sexuelle cyangwa se gufuha ku rwego rurutu rw'abagore ibi bita jalousie sexuelle ku bagabo ni imyiyumvire y'umubiri wabo iba mu mico yose yo mwisi hari komisiyo y'umuryango w'umwe bw'uburayi yakoze ubushakashatsi ku mpamvu zitera ubwicanyi mu miryango Ubushakashatsi bwagaragaje ko kimwe cya gatatu cy'ubu bwicanyi bwagiye buturuka ku gufuha no gukeka gucana inyuma hagati y'abashakanye. Mwakurikiye iki kiganiro n'ibindi byose bitambuka kuri Radio Rwanda. Mwakoze cyane. Iki kiganiro mugikurikira kuri Radio Rwanda buri ku cyumweru isambiriza mu gitondo kwa kabiri isambiriza umugoroba no kwa gatandatu isasaba n'igice z'amanywa. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Ndabashimiye.